Ndabasuje na none ikaze cyane kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane bakunzi banjye aho muherereye hose, mwe mudahwema kunyereka ko munshyigikiye, mwe mukunda ibyo nkora. Mwese ndabashimira mbikuye ku mutima, ndabakunda cyane. Imana ibahe umugisha. Hanyuma mwe bashyashya kwica nayo Birakoreka, murakaza neza. Hari ukuntu uvuga uti umukunzi wanjye ntabwo akiri mu buzima bwanjye kandi ndashaka ko agaruka. Ndagira ngo nsobanure ikintu neza. Umukunzi iyo avuye mu buzima bwawe ukaba ushaka ko agaruka, banza urebe niba bino bintu bihari. Urebe niba agukunda by'ukuri. Niba ataraje mu buzima bwawe, wenda hari ikibimuzanyemo. Ubanze ubirebe neza. Ikindi ubanze urebe se ubundi nagaruka mu buzima bwanjye, ibyishimo namubonagaho nibyo nzongera kumubonaho. Ahangaha ni igihe ashobora kuba hari undi wamwinjiriye mu buzima, wenda akaba wowe ibyo wamuboneragaho bisigaye ari 70%, 30% yaragiye. Ni ukuvuga ngo ahangaha ntabwo n'ubundi byuzuye yaguhaga uzongera kubibona. Ntabwo ari ibintu bifatika, ariko mu rukundo ibyuzuye umuntu avuga biba ari byinshi kandi biba bitandukanye. Noneho ugasanga urimo urahatiriza, kubera yuko wenda basigaye bakuvuga ngo watandukanye na kanaka birakubangamira, kubera ko bavuga wenda ngo ibi n'ibi, ugasanga nibyo bikubangamiye. Noneho ugashaka ko wa muntu agaruka mu buzima bwawe, ukumva icyakorwa icyo ari cyo cyose wagikora. Nshuti yanjye, oya. Ikindi kandi nanone, niba umuntu mwaratandukanye ari ikintu runaka, ari imbaraga runaka zibikoze, hari abantu bagira uruzerero, yanavuga uruzerero, yanavuga urwangaro, nanjye simbizi, akaba mu rukundo. Noneho byageraho bigera ku munota wa nyuma nyine wo gufata umwanzuro ufatika, wenda baravuze nk'ubukwe, bari mu bihe byo kuba babutegura, gushaka itariki n'ibindi, ukabona bivuye maragiye. Bene uwo muntu rero ashobora no kubikora n'abantu barenga batanu kandi nawe atariwe, nta bundi bugome, atari uko yagiye gukunda undi, oya, ahubwo ari cya kintu kimuriho. Iyo ari iki kintu kimuriho, ibi bintu ngiye kubabwira birakora birenze 100%. Hahandi umuntu yitora akakubwira ati tube tubihagaritse, nta mpamvu ifatika guhaye, nta wundi bakundana, mbese ubizi neza ko nta wundi bakundana. Ariko nk'uko njya mbibabwira, niba uzi neza ko umuntu wawe agiye gukundana n'undi, ukaba uzi neza yuko hari n'igihe uba ubizi ko yabanye n'undi, ukaba uzi yuko ari umuntu w'abandi nawe ushaka gupapura, ukaba uzi yuko ibintu ugiye gukora atari urukundo, ahubwo ufite impamvu runaka, nakugira inama yo kubyihorera, kuko ntibizaguhira. Nibinaguhira uzaba wibye, kandi ibyibano ntibimara kabiri. Uzaba ubeshye, kandi ikinyoma burya kicaza umugabo gake cyane ku ntebe. Hanyuma rero niba uzi kuri mukuri, ukaba uzi yuko urwanira urukundo rwawe, wenda ari impamvu zitandukanye nk'izo ngizo, wenda zituruka ku myuka mibi, bikore aragaruka birenze no kugaruka, oya, nta nubwo bitinda. Ntimubizi se? Sinigeze kubategurira video yabyo, ntimubizi uko bigenda. Impamvu nteguye n'iyi ni uko bitandukanye. Ni ukuvuga ngo nta nubwo bimara amasaha 24 uhita ubona koko byagukoreye. Iyo ufite icyo kibazo rero, nawe wowe ari wowe ukifiteho, aragaruka uwo munsi bugacya akongera akagenda, ugasanga ni urujya n'uruza. Hanyuma rero reka dukomeze, nizere ko nabisobanuye bihagije. Mu rukundo nta gahato kabamo, mu rukundo nta kwihoma kubamo, mu rukundo nta guhatiriza kubamo. Niba umuntu atagukunda, nshuti yanjye, akaba akubwira ati tubihagarike viva mu buzima bwe, hari ubwo uba uri kwihatiriza kuri wa undi utagushaka, ukima amahirwe ugushaka akabura aho yinjirira, twagiye ufata nk'agasahane cyangwa se agasorori kuko mu bwoko bumeneka, none ntabwo ari plastike, ugafata agapapuro kamwe ukandikaho amazina yawe ariko izina rimwe, ibi bitandukanye n'iby'ubushize, izina rimwe wiswe n'ababyeyi.
niba umukunzi wawe wenda ashobora kuba afite amazina yandi kuno duhindura amazina wenda mubyeyi akwita izina ukumva birakubangamiye ugahindura si ryo bakoresha ahubwo hakoreshwa izina wiswe n'ababyeyi izina twiswe n'ababyeyi izina rya mbere rya twitwa n'ababyeyi ni ryo mushyiraho tuvuge wenda niba umuntu yitwa Sebyatsi Ananias bakoresha Sebyatsi impamvu mba nanga kuvuga amazina y'abantu no kugira ngo hatagira uwisanga mu iryo zina navuze nawe uka nukuvuga ngo wandika iryawe nawe ukandika irye ku dupapuro tubiri ukatwegeranya amazina agahura warangiza ukaturambika kuri ka gasahani ugasukaho umunyu nshuti warangiza ukavuga amagambo ushaka no gutegeka twenda mpumano yihumanije amazina yacu ibyo twavuzweho amagambo mabi tuvugwaho ibyo dutongerwaho za karande zituriho uruzerero ruturiho uhereye none aya mazina yacu ahumanuke noneho ugashaka uburyo utwika twa dupapuro ushobora kudusosorora muri wa munyu kuko twawushyisutse hejuru yatwo noneho ukadutwika ukaturekera ariko muri wa munyu noneho iyo urangije kudutwika duhiye twose hasigaye ivu ufata ryavu rya twa dupapuro ugafata na wa munyu ukagenda ukawumena wenda ngo bafite nk'indabo ushobora kumena nko hanze ku rurabo cyangwa se ukaba warume wa bimena nko ku giti cyangwa se n'ahandi hantu ushaka ariko hanze pana mu nzu cyangwa se pana mu myanda iyo ubikoze inshuro ya mbere ukabona nta mpinduka ubonye ushobora kongera kubikora inshuro ya kabiri n'iya gatatu inshuro ya gatatu nibitagukorera uzabyihorera ntuzigere wongera kubikora indi nshuro ubundi bino bintu iyo ubikoze inshuro imwe mwakoze kubana nanjye kunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde.